dukomeje kwihanganisha no gufata mu mugongo umuryango, inshuti, abavandimwe, abakunzi ndetse n'abafana ba Buravan. None tariki 24 z'ukwezi kwa munani, icyumweru kiruzuye Buravan adukuwemo. Ndizera ko mukomeye, ndizera ko mumeze neza, kandi ndizera ko Imana irabashoboza kumera neza. Uyu munsi nibwo turi busezere bwa nyuma kuri Buravan, ariko ku mashusho uri kubona ko turi i Kanombe mu bitaro bya gisirikare ku nzu y'uburuhukiro cyangwa kuri morgue, aho twaje gufata umubiri wa Buravan. Ni mu gitondo, amasaha ni 2 z'igitondo. Inshuti, abahanzi, abo mu muryango ba Buravan barahari kugira ngo bakire umubiri we, bawukure mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe. Ubundi nyuma yaho indi mihango ikomereze ku rusengero rw'abangirikani ruri mu Giporoso, ahazwi nko kwa Antoine Rutayisire. Ku mashusho muri kugenda mubona abatandukanye, inshuti, abo mu muryango ba Buravan, bakuru be barahari, mushiki we arahari, umuhanzi Andi Bumuntu nawe arahari. Ni umwe mu babanye na Buravan kandi banagiye bagirana ibihe byiza. Kuri ubu ni umunyamakuru kuri Kiss FM, radio ikunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda. Abantu urabona ko bakomeye, ariko kandi nubwo dufite gukomera ntago bitubuza kwizihiza ubuzima Buravan yabayemo mu myaka 27 yari amaze akiri hano ku isi. Nari mbabwiye ko hagana ku isaha y'2:30 inshuti nabo umuryango wa Buravan bari bamaze kugera hano kuri morgue i Kanombe ku bitaro bya gisirikare, ariko kandi ahagana 3:30 nibwo Buravan yarakuwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare biri i Kanombe. Ubwo gahunda zikurikiraho no kujya kumusezereraho ku rusengero rwa St Peter's Church cyangwa urusengero rwa Anglikani ahazwi nko kwa Antoine Rutayisire. Nyuma yaho dushyingure mu cyubahiro dusezeraho Buravan i Rusororo nk'uko kuri gahunda bimeze. Amakuru ahari nayo ko ku rusengero kuri ubu ngubu batangiye kuramya no guhimbaza, ndetse n'abantu batangiye kwinjira kugira ngo basezereho bwa nyuma Buravan. Niba ukiri mu rugo, niba hari gahunda ukirimo ariko wumvaga uri buze ku rusengero gusezeraho Buravan bwa nyuma, nakubwira ni gahunda zawe uzikore vuba kugira ngo ubashe gusezeraho bwa nyuma Buravan. Nago nabashije kumenya amakuru neza, ariko nuko famiye yo igiye gusezeraho Buravan by'umwihariko, kuko hari buze kuba umuhango wo kumusezeraho bwa nyuma muri rusange ku rusengero rwa St Peter's Church hano mu Giporoso. Ubwo rero reka dukomeze tubihanganishe, tubafate mu mugongo, kandi tubaragize Imana iyo iri bubashe kubaha gukomera. Buravan yitabye Imana tariki 17 z'ukwezi kwa munani. Yaguye mu Buhinde, yazize uburwayi bwa kanseri y'imindura, ni inyama iba mu mubiri w'umuntu cyangwa mu nda yitwa pancreas mu ndimi z'amahanga. Yari amaze igihe yivuriza mu Rwanda ariko byaranze, biba ngombwa ko Buravan hitabazwa ubuvuzi burenze ubwo mu Rwanda, ajya mu gihugu cy'Ubuhinde, ari naho yaguye. Twamubaye hafi nk'inshuti, mwaramusengeye, mwamuvugiye amasengesho musaba ko Imana yamukiza, ariko Imana ikora ko yishakiye. Uyu munsi yemera ko Buravan aba atari kumwe natwe.
kuri ubu rero reka tumusezereho bwa nyuma. Imyambaro ni ukwambara imyenda y'umukara kugira ngo dufate mu mugongo umuryango wa Buravan. Ariko kandi nk'uko nimugoroba mwagiye mubibona mu gitaramo, umugoroba wo kumusezeraho bwa nyuma twizihiza ubuzima bwe, intore ntago ipfa ahubwo ica umugara. Tuzi neza ko Buravan ari aheza mu ijuru ari kumwe n'abamarayika, kuko mu minsi ye ya nyuma nk'uko mu buhamya bwagiye butambuka ku mugoroba bwagiye bugarukaho, yifuje ko aramutse akize ndetse kinarwaye ko ubuzima bwe yabwegurira Imana, agakorera Imana, akamamaza inkuru nziza ya Kristo, akamamaza ibyo kuzuka bya Kristo, akamamaza ko Kristo ari umucunguzi kandi akaba umwami wacu. Ngira ngo mu buhamya mwagiye mubona bitandukanye, rero twizeye ko imirimo ye izibukwa kandi Imana imirimo ye izayiha agaciro kandi ikanamuha n'indishyi y'akababaro kubwo kwemera kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe, ndetse no kwemera ko mu minsi ye ya nyuma yabayeho ku isi, impano ye, ubuhanzi bwe, ubuzima bwe abwegurira Kristo kugira ngo abe ari we uba umugenga wa byose bye. Mukomeze kwihangana kandi nimukomere. Ngira ngo murabona ko na hano kuri morgue i Kanombe ku bitaro dukomeye, abahari bakomeye, nubwo ari ibihe bitoroshye, ariko kandi dukwiye kubicamo igitero kugira ngo tubashe guherekeza bwa nyuma Buravan. Turakomeza tubane namwe. Imana ibagisha kandi Imana ibarinde. Turabakunda. Nawe utaha.